enak. Ari kok dibitinan dari Eva? Ni bitinan jeng dari Eva? Eh? Bunda umi jari kok dibitinan? Ndumva birimo gutsinda pe. Oya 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 oya. Ngwino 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 ngwino. Ya gol. Kurukundo. Kurukundo. Eh. Ndagukunda. Ndagukunda. Iminari mbura makambo bifuka mo. None ndaguhoye gusa ndatuza. Exacte. Niwe turi kumwe nawe kano kanya kuri Yago TV show. Ndagira ngo utubwire inkuru y'ubuzima bwawe uyinyuremo muri make wavukiye he wakuriye he abantu bakona kuri social media uyu munsi abantu batangiye gukunda ari benshi bishoboka ko no mu minsi iri imbere ushobora kuzabibyaza umusaruro ugasanga hari n'ikintu bikubyariye bikava kukuba gusa abantu barimo guseka barimo kugukunda barimo kugira gute bakunda ukuntu urimo kuvuga ukuntu urimo gukora ibiganiro bakabikunda. Wow. Wow, Yeah. Let him come, Yago, with bad boy shot. I could have believed a champion in Mosta Concalaferio, the teacher, the preacher, conductor, very better. Kaboom fire. Huh? I'm Mr. Dreams. Top artist, top collector, different master, different wrestler, the humble man, the most animal guy, the motivator, the extra cancer. My number one rapper is just boy. I live the life I love, and I love the life I live. Top shot, I'm number one baddest, Rio G, Rio G, Rio G, Rio G, Rio G. Banga after. Hey yo, big brother, what's up? Yo, cool man, everything bliss, everything iry. Jem is a fresh, I give thanks to God. Alhamdulillah. So, you must recruit your division as a quarter, you go, eh? Supplies, means she's a good wish. Mukoga, and I put you. So, I don't get Yago, Yago, now a shop, Mujara, of your room. Ari, ufite nimero ziwe twamuhamagara, eh? Ubuka mu fundisha. Warabikoze. Abantu barabibonye. So, uyu munsi navuze ngo why not? Utaza kureba ya God tukamukora supply then tumuzo na crush you. Crush you ibyo mvuge kuri telefone none akabimwibwirira imbona nkubona. Anza kanamubona. Asi yako wimba kute kuona. Wimba kute kuona mkonga hapa kati njewe. Jeff the Crusher. Chani wimba kute sigma nebi nu pinje. Isanswe kukomu na warungu minaji. Warungu minaji kumulu kante uko kundia wana. Kewaba mpatano kustani. Chani dire ze zidaje. Zidaje. Ariko ngiye yo mbonye umuntu uhunga yo ndi hagaciro nyine n'ubuga cyane kuko urukundo mare nakiri ayo ngo ngo bita nange mukunda ndiye na ni ngo kujya kubaza ngo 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 nari n'umuntu ngiye no muri kugira ngo ubone umuntu ugukunda none akaba proud akugeza nubwo abikubwiye mane bari ibintu bya danje that's why ugomba kuri hagaciro ni dine mpa gushimira ha ndagushimira kabisa nawe ubwiye atari umuntu wagukunze ugasanga why not So, we must. Yago, one by the net. Yeah. I could have been. The Shakumi. Now, the net, the Shakumi. So,
kabisa ngwino nabibona ko ngiyewe ngwino ariko nibitinda ndareba nibitinda ngenda reba ubu ndahumirije ariko nibitinda ndumva birimo gutinda pe oya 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 ngwino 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 yago So, Yago, yo. final, man. Miss Mignon, Itabite, Awena, Crush, Wewe, Yago. Njewe, mkob, garamge, ngo, njewe, take, hold this. Okay. Garamge, njewe, munda Yago, kabisa, kwirwa rwego yaravuze ati nkunda ukuntu kari agasore kameze, nkunda ukuntu kari agasore kananutse, nkunda ukuntu kari, dongo, bimwibwire, ngo, Minyo nuku vuga koko. Yola, no. Ati yola. Oya minyo nuku vuga. No, nuko mvam vuga ni mbazi mbi mudi mvuga ni. Wow. Oya ni nem vuga ni ndi ukuwas. Eh? Vuga gute. Nuko ni vijira. Ni nem vuga gute. Kono namba abiti nzo. Vuga nez. Yo, thank you. Vuga neza minyo. Thank you, man. Nishime gura nawe. Nabo nyega sana mama gara. Arakuma uravuga ngo. Urankunda nanye nahise mumubwira ngo akubwire ko ngukunda nanye ndagukunda nanye ndagukunda akunda kurusha nyine to sibyo urarusha kunkunda ukunda nyine naraso ino nge biri hejuru cyane ah hejuru cyane ndirimbira karere imboga tsoya nk'umuntu nkunda kurukundo kurukunda ndagukunda ngenda ndagukunda iminari remembura makambo before kamo none ndaguhobeye gusa ndatuza I'm very happy to meet Miss Icyabiteye nyemerera wigire hano naye ngira utubazo nkwibariza gasana bari hafi yawe none nange ubu ngubu kuko twamaze guhura nduva hari ibazo ashaka kukwibariza izina Miss Icyabiteye ryaturutse Ya chano ya Rio Gasana mugende mukore subscription man mukore subscription ya Go TV show bimaze kugeza 1600 na bingahe ewana na mumanuke mugiye kwa Gasana mumanuke mugende nacyo bitwaye ndashaka ko yuzuze 1000 akabona silver buto tujibone tuyiserebure urabyumva mugende mumushyigikire naho rimara ashyigikira benshi ndagiye kutugura ikintu wahuye na Miss Isabite so njewe nkora malo test na amasoshe
nuko umukobwa wabana yarahamagaye arambwira agasano ndashaka kuzazukana testingira boyfriend wanje tugakorana loyalty test so ngiye ngiye kureba sister we ngezeyo turakorana narangije nambwe nanjye mfite boyfriend reka nanjye tumukorere turakora dukora ikiganiro cya mbere boyfriend aramwihakana oya boyfriend yaramwemeye byageze neza kabisa byageze neza kuko aramuhamagaye boyfriend tumubajije izina ryiwe avuga Mignon, Mignon ni yo mazina yonyine. So, no, hashize igihe hashira nk'amezi nk'atandatu gutyo. And then arongera amagara se gasana boyfriend wanjye noneho yarangostinje nago tukivugana nago bigirinze. Wakaje noneho tugakora indi video, tukamumagarira, tukamubaza impamvu atakimvugisha. So rero amaze kumubaza impamvu atakimvugisha ngo nego yahise amubwira ngo I'm sorry nago nari nsyabite. Icyabite cyari iki sibundi? Niki cyari cyabite? Wasanze ari iki cyabite? Nyine habaye kwibeshya nyine tu. Habaye kwibeshya nkagira ngo yaranyenzi nawe akagira ngo naramwanze. None se mio ufite imyaka ingahe mio? 19. Ukaba ujya mu rukundo ni nyawe? Boyfriend? Ukunda mufite. Ufite imyaka ingahe? Ntabwo nabivuga yankubita. Hanyuma Gasana, kuva wamenyerana na Miss Mignon icyabiteye cyangwa se Miss Mignon aka icyabiteye kuva wamenyana nawe uyu munsi amaze kuba umuntu umaze gutrendinga kuri social media kuri TikTok kuri Instagram abantu barimo baramukunda uyu munsi ubona bigeze he abantu urukundo barimo kumukunda muri make uko byatanye n'uyu munsi nuko bimeze ubona bihagaze gute uyu munsi nyine biri kugenda bigenda cyane kabisa abantu kenshi bakunda ukuntu yivugira nyine kandi koko niko avuga ara abantu batekereza ko faking anyine ijwi kandi niko yivugira sinzi nawe nimba utabyumvise n'inyuma ya kamera niko yivugira nyine ni wa mugisha w'Imana nyine ntago wavuga ngo ni iki ngo afite amajwi arenze y'abandi iki ahubwo ni kwa kundi nyine Imana ikwihera umugisha ikavuga ati nawe igendere kabisa Miss Mignon icyabite niwe turi kumwe nawe kano kanya kuri Yago TV show ndagira ngo utubwire inkuru y'ubuzima bwawe uyinyuremo muri make wavukiye he wakuriye he abantu bakona kuri social media uyu munsi abantu batangiye gukunda ari benshi bishoboka ko no mu minsi iri imbere ushobora kuzabibyaza umusaruro ugasanga hari n'ikintu bikubyariye bikava ku kuba gusa abantu barimo guseka barimo kugukunda barimo kugira gute bakunda ukuntu urimo kuvuga ukuntu urimo gukora ibiganiro bakabikunda ariko none uzagire n'ikintu ubikuramo ndagira ngo utunyire ku buzima bwawe wavukiye he wakuriye he mu muryango w'abana bangahe navukiye aho bita 19 ku Nyange utarajya nyine mu karere ka Gasabo murenge wa Rusororo niwo nakuniyo navukiye aho ari nawo nkurira nyine umuryango w'abana bangahe batanu wowe ukaba uri kangahe 9 wa mbere wowe uri imfura umuryango w'abana batanu ubwo nayo minsi iri imbere turakwita Mr. Icyabiteye umubana batanu mubana batanu okay hanyuma wakuriye mu buzima bumeze gute wese uyu munsi uracyabana n'umuryango cyangwa usigaye wibana wenda muri geto cyangwa hano muri Kigali oya turacyari kumwe muracyari kumwe n'ababyeyi mu rugo iyo barimo kubona ukuntu umwana wabo arimo kwamamara babifata gute mama arishima ngira ngo amafaranga tujye tuyarya nuko bari kumbwira nyine yego barishima nyine kandi nanjye mba nishimye nawe urabyumva tuba turi kwishima tu hanyuma papa wawe dadi nawe ni umuntu w'umucyama nawe arangara agafilimu ahubwo ari gukina ngo narakareba ariko nyine nawe ni umuntu w'umujama tu nawe wikaze nawe aranezerwa nyine none se miss uba wumva impano yawe kuri iyi myaka yawe 19 uba wumva impano yawe ari iyihe uba wumva wakora iki cyangwa ubu dreaminga urota kuzakora iki mba ndota kuzaririmba kuko nyine ndabikunda tu ukunda kuririmba yego n'uwe muhanzi ukunda mu Rwanda nkunda wowe ukunda na Marina thank you so much harakene mboka ya Marina gaherize gusohoka urakazi agashyashya oya ahubwo harako yaririmbye ongera ugasino kaka nago haye sirindira kare mboka ya Marina wakubise Urwa nagukundaga nugo wahundaga nibyahuraga nawe uraga mbabaye mbabaye nahoranaga irungu kandi nari nzi ko uri umumararungu
ese kukwizera cyane nibyo byatumye umemutira. That's crazy, that's ndakwihawe simaze upfata nabi kubitsemezo cyafashwe oya nubifate nabi nakoze log out log out nakoze log out nakoze log out log out nakoze log out kamaze twebwe gukora log out twaragiye twaragiye log out twarazibariye. Ubu twibere kurizere hano Sonatibe ushaka ko tukukavaringira ubukwe ibiki byose hano hari cyo kunywa cyo kurya kira kitu hano Sonatibe izere big up on yourself twakoze log out twamaze kugenda ubu ngubu turimo turakora subscription kuri Gasana official the real Gasana the real Gasana official kuri YouTube yeah. The real Gasana Instagram yo TikTok. The real Gasana TikTok the yeah. Real Gasana yo, everywhere. yo, everywhere. This is for Muji. Bang after. Banga. Bang after. Banga. The movement is going to go. Get your youth. Get your youth. Get your youth. That's crazy. I'm a get your youth. Mwese tuzabageraho. I'm a gene mwese. Mwese mufite imana. Mwese mushaka kuganira tuzabageraho. Yo, maximum respect. Umujene wese urimo guhasolinga. Urimo kwirwanaho. Waba uri mu YouTuber. Waburu musani, waburu mu TikToker, waburu mu Instagrama, waburu mu Twip, waburu mu yo, waburu mu scammer, waburu mu scammer. Come on, big up on yourself. Maximum respect. Komereza tuzakugeraho cyangwa utugereho. Yap. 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 Banga after. Yeah. It's after number one, but. Yeah, man. Real G. Ndagira ngo utubwire umugisha wagiriye. Kuri Miss Mignonne cyabiteye umugisha umaze kumugira ku buryo uvuga ngo kuva nahura nawe hari umugisha namugiriye cyane byinshi cyane kabisa ni byinshi cyane kuva nahura na Mignonne kuva twakoranye ibiganiro bimaze kuba bitatu ariko ibiganiro byose bitatu nakoze nyine ubona ko byagize impact nini kuri kariyeri yanjye ya nini cyane kabisa cyane biri mu biganiro nyine byarebwe cyane iyo kuri TikTok Instagram na YouTube mu biganiro byose nakoze ibya Mignonne biza nka muri top 10. Wow. Yeah. Wow. Mignonne rompa umugisha. Wowe umugisha umaze kugirira kuri Gasana nuwe? Cyane nange maji ko mane yitonda kagiraje. Harimo guhura nawe. Harimo kuvugana na Marina kuri telefone. Cyane byinshi nagiyemo ya nyina tonye mura n'abanyamakuru benshi cyane. Ego. Oh, no mishu maza kumugirira. None se kuri social media ko bamaze kugukunda ari benshi. Ubu ngubu nta baratangira gutereta. Yego, je mpyambirimo. Eh, aho bamaze ngo wena shero byagenze gute? Eh, ufite sheri? Yego. Wa undi wa mbere niwe ugifite cyangwa warahiye? Oh, yeah, niwe ngifite. None se byagenze gute cyagiye cyabiteye cyabonetse? Cyo nyine twarakundanya ahubwo tubirushaho nyine. Ah. Aragota mu mago ryari? Ndiyo nago turabigeraho ndacyari umwana. Ndacyakeneye gukura. Uracyari umwana? Yego. Uracyakeneye? Gukura. None se kukundana kandi utarakura? Nyine bigomba gutangirira hasi kuko kandi none dukundana nk'imyaka itandatu nzamashije kumumenya. Nshuro nyine birushije utu. Ah. Maje kumenya imico ye. Okay. That's crazy, baby. As I told you, twibere kuri Izere Arts and Media Hub. Hano Sonatibe. Eba, nushaka ko tukavaringira ubukwe ama events atandukanye. Yo, halat us on Instagram. Tujereho kuri Instagram. Tubikuba. Izere, tubikuba. Ehe. Simanyiche mungamba. Hanyuma Miss Mignonne icyabiteye. Iryo zina niryo zinjirana mu muziki cyangwa uzahindura bizaterwa nyine cyo bizaterwa sorry ushobora kuzafatira ihe ntabwo ndarimenye Miss Mignonne cyanteye sirago kuje okay akaririmbo kari hafi kawe kawe wahimbye boyfriend cyangwa wahimbye dukubite
akona yimbiye boyfriend nago ndakamuyimbira. Okay, akawe kawe wihimbiye basi. Nako nago ndagakora muri muri kirya cy'umweru nyine bishakoze. Nibwo uzagakora. Eh muri kirya cy'umweru. Ubu nago wadukubita kantu gato kawe wihimbiye kano kanya. Ririmbira yago. Crush wawe basi ndiri. Crush wawe muri rimbe. Basi akantu gatushaka muri melody yawe uko byumva kana. Mhm. Ano bera. Uko bishaka uko byumva rwose melody ushake ryose uririmba uko bishaka uko byumva. So ndabishobora gakore kangerageza. Cyangwa mutura karirimba. Mutura karirimba. Wagahimba. Ngahimba. Wagahimbira hano kuno twahuye iki. Nikubona nahise nifuza guhura nawe. Nikubona nahise nifuza guhura nawe. Nifuzaga kukureba ukusa ukuteye. Squeeze. Ndumva umutima wanjye unezerewe, uranezerewe kuba nkubonye muri aka kanya. That's crazy. Ibyishimo, umunezero, umutuzo byuzuye mu mutima wanjye. Sinabona uko mbikubwira uko ndishimye. Yo. That's crazy, baby. That's massive. Ako yago. Yago. Yo. I have to hustle hard. Ngawe. Never ever kuna bana baba kuririme. Yo. Kanda ni wewe wamuje nabo ahubwo. Gasana nzamukoreye. Uzamukoreye kabisa. Thank you. Gasana ngereka ngushimire ku ruhare rwawe, ku mwanya wawe kuba waremeye ko uyu mwana w'umukobwa muhura ukamufasha nta kindi kintu umusabye cyangwa waramusabye mubaze wapi na kintu nakimegeza nsawe nacyo ati wapi na kintu nakimegeza nsawe nta nubwo yagusabye amasengesho amasengesho kandi nayo nayikoreye. Come on man. Na kimwe koko. Na amasengesho nyine nayikoreye. Nta nubwo yagusabye guhimba uturirimbo twawe. Ya ntago yari abitaba wamubajije singo. Nta nubwo yagusabye gukomeza kuba umuntu mwiza. Ntago mbizi. Yo Gasana, mushimire cyane nakaba kanyujemo, mushimire cyane kuba hari abajene urimo gufasha. Eh, hari abajene Gasana arimo gufasha. Mene ntabwo ibintu byose dukoze ariko tubibereka cyangwa ngo tubibagaragariza ibyo dukora tutaje dushyira kuri kamera. Urabyumva? Ariko ibyo byose twegwe imiti macu kuko iba iri pure, turabikora. Turabikora nabwo. Nago tubikora ngo tubereke. Sometimes ibyo munabona bibare nabike. Kuko ibyo dukora inyuma ya kamera byo ni byinshi cyane kandi byiza. Namwe rero mujye mukora ibintu byiza. Ghetto youth. Yeah. Ghetto youth. Aha. Ghetto youth. Aha. Minyone. Ghetto youth. Aha. Ghetto youth. Aha. Ghetto youth. I ghetto youth pan this, ghetto youth pan that. Big up on yourself. Dushimire Gasana, shimire na Minyone, kukiganiro kiza tugiranye kandi nishimiye guhura nawe Minyone. Imana iguhe umugisha, Imana igukomeze, Imana ikurinde. Ibi bintu urimo kwinjira byo kuri social media, hari abazagutuka, hari abazakubwira nabi, hari abazaguca intege, hari abazakwandikira amakomenti mabi, ariko ibyo byose ntuzabyiteho. Uzeye tuvuga ngo njyewe nitwa Miss Miani Chante. Wowe ngo witwa? Nanjye nitwa Yagofondai. Wowe ngo ni Yagofondai. Zikomereze. Imana nishimiye guhura nawe hanyuma. Yeah. Iki numva wasaba abanyarwanda. Miss Minyo. Hano kuri Yago TV show turi 1600 na. Ariko niyo batakureba bose, ariko abareba kino kiganiro. Hari icyo wabisabira? Bibwirire akira microphone ubibwirire hanyuma mudusoreze ikiganiro wowe na Rio G. Niwe watangiye ikiganiro n'ubwo bwo. Yeah. It's okay. Ntina basaba mukomeze mu supporting ndakunda cyane. Nyandateka n'ibyo ngibyo nyine nabasaba twa. Yep.
Yo, what's popping in Kigali, Rwanda? Yap, nanyi chuna wa saba, mukomeze mutujishire kabisa. Ewa, nimbari minyoni, mojira hano umokura, mojena, umojeza. The real gasana, gaunda ya chuni ya indi kabisa, dokumeze guskurumuji, tugachaka vuyo, tugachimaka kabisa, mwusibga acheye, tuwa togo mba kufuga tiga honda, nukungu kuzimeze. So, mbele yuko dusoso na agona agenda nabara vuye, abantu washaka kujya hanze, especially muri Europe, ashaka kujya hanze nk'abakozi ukavana mu Rwanda ukajya muri Europe nk'umukozi kabisa, especially mu bihugu Poland, Republika Czech, Hungary. Dufite company nziza kabisa yitwa H World Agency kabisa, turagufasha kuvana mu Rwanda ukajya muri Europe ukagenda nk'umukozi kabisa mu gihe gito kandi kingana n'amezi atatu yonyine kabisa, ubonye ibyangombwa bikwemera kujya gukora muri Europe. N'ahandi wabisanga uretse muri H World Agency, dukorera ngaha ku gisimenti kabisa mu nyubako yitwa Ikaze House. So guys, we out gang.